Zakrimise mukije BTN TV uyu munyamakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira ushinjacyaha bwasabye urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge ko barimo Professeur Jean Bosco Harerimana wahoze ari umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe amakoperative Hakizimana Creva urushinzwe amasoko muri ikigo ndetse na Gahongahire urushinzwe ububiko ko bakorwaho iperereza naho murenge wa Gitambi mu karere ka Rusizi bababyeyi bagaragaza ko ikibazo cy'uburaya buhagaragara biri gutera ikibazo no mu bana bari kuvuka. Turaza no kwerekeza hanze y'u Rwanda aho General de Police Alain Guillaume Munyoni wahoze ari Minisitiri w'Intebe w'u Burundi yasabye ubutabera bwo muri iki gihugu kwemererwa hagatanga miliyoni 300 y'amarundi kugira ngo habe yafungurwa by'agateganyo. Eka tuwe kaze mkuri ya chuko, burujo burambo ye mje kuchesko nanje, Maripa Unionguru, ndetse na Ive na Fedina, wajie kumfasha kuhanga bw'ibyuma mpibuza kwa mkushwa kwa sanga kumbuga mwenye nyambaga zacu, alizo Facebook, ndetse na YouTube. Mkuri ya chuko, burujo burambo ye reka tuyahere, kuri nguru wa ubushinjacyaha bwasabye urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge kwa barimo Profeseri Jean Bosco Harerimana wahoze ari umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe amakoperative Hakizimana Creva ushinzwe amasomo muri ikigo ndetse na Gahongayire Liliane wari ushinzwe ububiko ko bakomeza gukorerwa iperereza iburanisha ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo ryabaye kuri uyu wa kane nyuma y'uko rusubitswe ku munsi w'ejo ko Hakizimana Creva watari afite umwunganira. Ubushinjacyaha bwatangiye busabira ababurana gufungwa by'agateganyo kubera ibyaha bakurikiranyweho aho Profesiri Jean Bosco Harerimana ashinjwa ibyaha birimo gutanga isoko rya Leta mu buryo bunyuranyije n'amategeko, kutubahiriza ihame ryo kuzigamira Leta ndetse n'iryo gukorera mu cyo abantu bakwita wo gutanga masoko mu buryo byateje Leta igihombo. Ibindi ni ugufata icyemezo gishinzwe kwitonesha ubucuti ndetse urwango ikimenyane ndetse n'ibindi. Hakizimana Creva we ashinzwe gutanga isoko rya Leta mu buryo bunyuranyije n'amategeko, gukoresha nabi umutungo ufitiye rubanda kamaro, ni mu gihe Gahongayire Liliane ashinzwe gutanga inyungu zidafite ishingiro mu gihe cyo gusinya amasezerano cyangwa se kuyashyira mu bikorwa. Byaha rero bakurikiranyweho byakozwe mu mwaka ingengo y'imari ya 2021-2022 nk'uko byagaragaye muri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta yagaragaje ko hari amasoko yatanzwe binyuranyije n'amategeko. Ubushinjacyaha rero bwavuze ko hari abakozi babiri bahawe imisiyo yo kujyana n'ikigo gitegura ibizamini muri kiriya kigo cya RCA kandi barabakandida, aho nabyo ari imwe mu byaha aba bose bakurikiranyweho. Eka amakuru yacu tuyakomereze ku mubyeyi utabariza aho umwana we warwaye ikibyimba mu mugongo bikaza kurangira ngo abaye paralize. Reka byinshi kuri inkuru tubaze mugenzi wacu Hami Ngabonziza. Ni umubyeyi witwa Nirera Jeanne utuye mu mujyi wa Kigali ukomeje gusaba abagira neza kuba bamufasha kugira agashobore kuba yavuza uyu mwana we wavukanye ikibyimba cyo mu mugongo baza kumubaga bikaza kurangira amaguru abaye paralize nk'uko asobanura uko byagenze. Ikibazo afite ni icy'amaguru, amaguru ntagakora ni paralize. Byatewe n'ikibyimba yavukanye ku mugongo. Baramubaze umugongo urakira, igisigaye ni amaguru, ni paralize. Akomeza asaba abagira neza kuba bamufasha ndetse akagaragaza ko n'abaganga bamuhaye icyizere yuko uyu mwana akurikiranywe hakiri kare ashobora kuba yavurwa agakira. Afite imyaka 3 n'amezi 6. Ndasaba ubufasha, uwashaka kumfasha nasiga nimero yanjye ya telefone 0789 6963 6368. Bambwiye ko bamuvuje yakira, atavujwe ngo amaguru yakomeza guhinamirana cyane. Nagiye ku kagari bambwira yuko ndi mu cyiciro cya 3. Icyiciro banshyizemo nicyo cyatumye batamfasha. Abakeneye pampa kurya ni ikibazo, afite n'abandi babiri, ntabwo babyoroshye. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.
Reka makuru yacu tuyakomereze mu karere ka Rusizi aho bamwe babyeyi bafite ikibazo cy'uburayi bugaragara muri ako gace gusa kuri ubu ubuyobozi bavuze ko bugiye kugikurikirana iki kibazo kikaba cyacika. Akimana Ernest. Ku itariki ya 14 nzeri nibwo BTN TV yabagejeje inkuru y'ababyeyi babangamiwe n'uburayi bugaragara muri centre ya Mashesha mu murenge wa Gitambi aho hagaragara utubari twinshi tuba turimo abakobwa batandukanye bakora umwuga w'uburayi. Aba babyeyi bavugaga ko bari bateye impungenge z'uko iyi mico mibi ishobora gutuma abana babo bishora mu burayi. Ntabwo bimeze neza, ntabwo bimeze neza rwose. Ababyeyi nyine, ababyeyi mbega dufite ibibazo, ababyeyi dufite ibibazo cyane mu mpande zombi, ari abasore nta myumvire bafite n'abakobwa nu. Biteye isoni cyane, ariko ikintu kiza kimbabaza urundi ruhande rumwe mu babyeyi, ntabwo babasha gutaka ngo byenda bajye ku musozi, byenda bitabaze nk'inzego zibishinzwe babatabare, baricecekera mbere babura uko babigenza. Abasore bameze nabi cyane nyine, ubusambo gusa uri kumva bakwirirwa ku muhanda nk'uyu bakaburana n'ubusambo nyine, ntibahinga ntibahinga ntibahingiriza nyine, ubwo urabyumva kuko birirwa ku uyu muhanda gutya. Binabaye ngombwa abantu agenda ufite agatelefoni nkaka yaba ngombwa bakakakwambura gutyo. Urubyiruko nyine rwitwara nabi ntibirureba niba bitabona iyi si turimo kumeza uku nguku. Ndashaka gukora baramutse bahagurutse bakajya ku isuka bagakora bagakurikira ababyeyi bakajya gukora byakemuka, ariko barashaka kwiyandarika, barashaka viziyo yihuta nta mumaro wundi uretse kuzabateza akaga k'umwanda nyine no kwandura umwanda. Ntabwo ari umuco, biratubabaza iyo tubona urubyiruko nk'uru rwirirwa ruzerera mu makabare, birirwa babyina baceza ukuntu, birababaje. Bifuzaga ko tutubari twafungwa cyangwa abana babo bagashakirwa imirimo, cyakora ngo byaba byanze bagashya ubu buraya nk'uko babitangarije BTN TV ubwo yabasuraga. Ugomba kujya mu matarasi bumva ko ari amafaranga bagiye gukorera. Murakoze. Kaba ngira ngo nsabe. Yego. Mwari ya matarasi bagiye gutanga. Mushaka abayobozi b'amasibo tugiye tubafite. Buri muyobozi w'isi bazareba urubyiruko afitemo bamuha akazi. Umusore bazahereza akazi akanga kugakora. Akanga kugakora. Uwo musore azafite ikindi kindi agamije kitari cyiza. Ubwo nabwo muzaza turebera hamwe turi ababyeyi tukivugemo. Hakorwa ko leta yashyiramo ingufu, leta yashyiramo ingufu igaca urubyiruko mu muhanda, bakabashakira imirimo, abashoboye gukora, abadashoboye gukora bakajya bazana abayobozi babasohora mu makabari. BTN TV yagerageje kuvugisha abakora umwuga w'uburaya, cyakora ntibagira icyo batangaza. Kimwe n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gitambi nabwo ntibwagize icyo buvuga. Twakomeje kugerageza ubuyobozi burabura, tubabwira ko tuzagaruka kuri iyi nkuru umunsi ubuyobozi buzaba bwagize icyo butangaza. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitambi Hagenimana Jean de Dieu yavuze ko hagaragara urujya n'uruza rw'abaturage batandukanye, cyakora ku kibazo cy'uburayi kigaragara muri ibi bice kigateza umutekano muke, ngo bagiye kugikurikirana ku buryo mu gihe gito kizaba cyakemutse. Ariko rudu centre umuntu agenda abona nk'uga centre ka Mashesha, rudu centre tundi twa ruguru, akaba higanjemo rero ubucuruzi butandukanye, ubw'imboga, ubw'imbuto ndetse n'abacuruza inzoga. Koko higeze hagaragara ibibazo bigeze kuri bibiri cyangwa bitatu by'urugomo, ariko kubera n'amabwiriza ya kabineti twashyizeho ko batagomba gukora urugomo ku masaha arenze, ku buryo n'ababigizemo uruhare twarabahamye. Umutekano muke nk'uko twabibonye, ubwo dufite irondo ry'umwuga ndetse n'irondo rya gakondo hamwe n'inama zitandukanye z'umutekano muri gahunda ya umuyobozi ucungana mu bawe. Tugenda tubakangurira mu by'ukuri umutekano, byo kwicungira umutekano, buri wese yumva ko ari ijisho rya mugenzi we, kugira ngo cyahungabanye batange amakuru ku gihe, noneho tube twabasha kubihosha nk'uko n'ubundi twabigenje ku rugomo rwagaragaye muri turiya tubari. Aba babyeyi bakaba basaba ko iki kibazo cyahagurukirwa, kuko uretse uburaya buhagaragara ngo n'ubujura burakabije. Akimana Ernest, BTN TV, mu Mashesha mu karere ka Rusizi. Bashimiye mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV. Nshimira cyane Yves ndetse na Fendina bari bari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma, naho njyewe ndi Marie Paul Niyonkuru. Mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.